Ngwana kuri iyi si. Wese nta muntu warwanirira. Yewe, n'ubundi abagore nibo basanzwe bankubita, nta mugabo ujya unkubita, nzirwana ku giti cyanjye. Abagore baragukubita? Mba se mbaye Yuda, ubaye Yesu. None se ubu ko mugamba? None se Yesu ntabwo yigeze aba umugore, yari umugabo, yarakugambaniye muri uru rwego. None bivuze ngo nawe ushobora kungambane? Reka, abagambanyi bose ntabwo ari ko bagambaniye Yesu. Njyewe nkakugambana? Utanga Ukamusigura akizi. Uzi gusiga umuntu w'inshuti ni ukumusiga muri ya nzu igiye kwishyurwa, ukamusiga bahita bayimwirukana. Kandi nayagusabye bene nkayo. Reka nibarize ikibazo kimwe, Cyuzuzo. Ngira ngo tumaze iminsi twumva kino kibazo cya Chateau de Marara, iriya hoteli iri ku Kibuye, ni ku Kibuye? Iriya Nzovu, iyo hoteli. hoteli urayizi? Urabona njyewe Yo ku Kibuye. Ku Kibuye ndahaze ko umujyi wa Kibuye ni mutoya. Hariya bita i Rubengera ni mutoya cyane. Iyo uri mu mujyi wa Kibuye, hepfo hari amazi, aribyo bita Ikivu. Iyo hoteli ntabwo mpazi. Ntabwo yizi. Ni hoteli ngira ngo yakorewemo indirimbo yitwa Fou de toi, yari irimo Bruce Yitwa ngo ko? Fou de toi. Fou de toi. Fou de toi. Ya Bruce Bruce Melody Melody. nande na Na nuza na nande na Rosikana. Na Rose, ikintu uracyumva? Icyo Abanyarwanda bita ubusa si byo busa, ahubwo mwebwe mufata imyenda Bose mukayambika. Ubusa turi imbere ya kamera, vanamo ikanzu yawe n'ikariso wambaye ubusa turebe. None se ndaba ngiye kuryama? Ngenda 10,000. 10,000 si ubwo ngewe nakiyamburira ubusa ibyo? Nawe kuki ubishinja abandi? Oya, ntabwo ari ukubishinja abandi. Hari ubu nyine, reba nk'umuntu yiyambariye ijipo igeze nka hano hano munsi y'amavi, urumva, cyangwa hejuru y'amavi nyine munsi y'akabuno, uramubwiye ngo yambaye ubusa kandi ubona ko Aho kuki ukunda gukoresha ijambo akabuno? Ni uko ufite akabuno gato, wowe ufite ikibuno se none? Munsi y'amabuno. Abantu mufite amabuno mwubahwe, ngewe ntayo mfite, ndabyemera. We ni akabuno. Ni akabuno, ndabyemera, ariko iyo ngiye kuri toilette nta muntu ntira. Ariko buriya ntureba iyo umuntu yaribwaga sha, wowe nta muntu wakurya. Buriya ikibuno kigira kigira itako, Ni kigira ukuvuga ikibuno ngo ukagikata. Nta kintu na kimwe Nta yifitiye. kintu nifite. Noneho Mbese iyo umbonye ndi itako. kuza, ubonye ndi kuza, ubona ndi gusubirayo, ntabwo wamenya nimba ndi kuza Tumaze cyangwa ndi iminsi kugenda. Tumaze iminsi turi kumva inkuru za Regis na Na Miki. Na Miki, nk'abantu bakundanye, abantu Ese urabizi neza ko bakundanye? Barakundanye. Ni ikihe gihamya se ufite ko bakundanye? Barakundanye. Ibyo Ibyo bintu batwerekaga ko ari byo Ibyo ko ari byo twe bintu twabonaga. ntabyo nzi n'umubimbaza. Twebwe twumvise ko bakundanaga, kandi ibisohotse twe nibyo twakira. Yego. Ntabwo dushinzwe kumenya ngo ibyo bakoreye mu cyumba ni ibiki. Yego. Ariko mu gihe babanye, sibyo, nasaga zagiye zicamo n'uburyo batandukanye, twese turabizi. Yego. Sibyo? Niba tubizi rero, tuba tugomba kubivugaho. Nyuma ubu ngubu rero nibwo birimo byongera bigenda bigaruka nk'abantu babanye, nk'abantu bakundanye. Iriya ni agatwikomana. Ni agatwiko, ariko nzovu Ni agatwiko. muraya Twongeye mu nzovu kubivuga azasara. ubwo reka ahubwo Regis, numvise inkuru yuko ngo arimo kugura ibibanza muri aka gace turimo, ushobora kuba ari nabyo. Erega uriya mutipe yakoze kera, yakoze muri Filimagisi, nanjye twarakoranye mu ndirimbo, turakina mu mafilime. Ariko ashobora Regis kuba afite ayafite, agafaranga. arayafite. Ntabwo nimba Kapiteni arayafite. ariko Asa Regis, kurusha amafaranga Nzovu. ese ko ntagira ubwenge bwo kuza gushaka akabanza muri None se kubera iki kandi ari wowe wakoze imbere ye? Ariko buriya ikibanza ntabwo rega kinakenewe iyo Oya, upfuye gereka ugiye mbanze rusoro niba ntabwo ari izi ukijyanayo. nzovu. Kubera iki wewe ari kugura kandi ari yarakoze imbere yawe? Ariko reka mbabwize ukuri, njyewe nta kibanza nshaka cyo kugura, cyo kubakamo inzu, ahubwo reka njyewe nigura ikibanza cya Rusororo hakiri kare. Hakiri kare. Njyewe Ari icyo ubukinga. Sibyo, ni boti njye nimba ari 1,5 miliyoni Umenye ko ari ahawe. Nzashyingurwa muri ariya makaro. Ubundi icyo nicyo kibanza. Icyiza cy'amakaro, buriya njye nkunda umuntu bita Yakamwana, yarambwiye iti kuri iyi si ujya kumva umuturanye ahantu ukodesha ngo amazi ngo arimo kumanukira hafi y'iwanjye. Wanjye ndabikora. Waba uguze ampuri radiyo Uri ngo urimo kunsakuriza, noneho polisi ikaza ikikorera ibyuma byawe. Ariko bariya batipe b'Irusororo Bose sha, baturana neza. Babana neza. Sibyo? Ni ukuvuga ngo aho kugira ngo ugure ikibanza, hariya mwese abana bawe bakazasigara hariya Bazishakira. Nubwo waba ufite ampure ukayicuranga, mugenzi wawe ntabwo imusakuriza. None Ariko se nzobaza ariko ubwenge. Twebwe tuba tugira ngo turebe abo tuzasiga imusozi uburyo bazasiga. None nabo bazishakire. Nese ubundi reka Nese nkubwire. we bamuhaye. Kuba umaze kwigira i Rusororo, aho usize umusozi, ntabwo njya kubatekerereza. Ntabwo wongera kubatekerereza. None ubwo icyiza ni uko wareka abo ngabo. Twigarukire kuri ntuza mwari muhise muncika ngo Regis ari kugura ibibanza, ari kubigura, ariko yatandukanye n'umuntu yari yarafashije. Ariko si ibyo batandukanye, uwo muntu batandukanye biratureba. Ntabwo bitureba. Ahubwo jya kuri indi sujet, ibyo ntabyo dushaka. Ahubwo hari Ntabwo hari akantu bitureba. nabonye gatrendinga, ariko nagakunze. Kamisi Nawomi abwira abantu ngo umugabo we yagenda ku igare, yagenda ku iki, ntabwo bibareba. Ubundi umugore Ntabwo tubahuza. Kubera iki se? Ubundi umugore agomba kurwanira umugabo we. Ntabwo uri umugabo wanjye, ntabwo bagusebya ngo nkushyigikire, sibyo? Nyine bavuze ati Nzovu ajya mu ndaya, ntabwo nasa Ntabwo nkagushyigikira. Ku kizina Nzovu muvuga ngo njya mu nda. Nase ntabwo Wigeze umva, wigeze umfata mbabeshya? Si wowe muhaye wabyivugiye se? kangahe? We ngewe jamais de tout, nta na rimwe. Ntabwo. Nta na rimwe. Nzovu Uramba. Uranyihakanye, ntabwo twararanye. Namenya umwenda w'imbere wambariyeho. Ntabwo twararanye, Nzovu. Iri joro nimba ubeshya, Imana iguhana. Nzovu, uranyihakanye. Ndakwihakanye, winteranya umwenda wambariyeho, sinkuzi ntacyo. Kandi njye nkuzi. Nyine urawumenya kuko wowe uwambariyeho. Kandi njye nzi uwo wambariyeho. Ok, sawa, mbwira boxer mwambaye. Niyivuga urahita ubyemera. Urampa ngahe, Nzovu? Yashyire hano, yashyira aha, yashyira aha. Ndayivuga, yashyira aha. Mwararanye nubwo ariko se Nzovu? Twararanye. Njye sinjya mpinda boxer. Ikiganiro nakoze ubushize kuri YouTube channel, ikindi cya kabiri hashyizemo nk'iminsi nk'itatu, boxer nayo ikubwiye. Ntabwo ujya uhindura boxer. Na Nzovu, mpereza. Nambara ubwoko bumwe. Nyine yayampereze, njyewe nkubwire boxer wambaye. Wowe ubwo Mubwire yamaze nibara, kwemera kandi yuko mwararanye. Twararanye, ntabwo Yamaze kwemera yabihakanye. yuko mwararanye, niko Nzovu. Ase biriya byari bimeze gute? Byari sawa cyokoze. Ahubwo uwo mwana banza Ko yagukoreye numva umuti muri kugira ngo ukore publicité, abakiriya baza ari benshi, publicité uranyishyura. Byari bimeze bite? Byari bibishye none. Oya, ubwo byari biryoshye, ndabona bivuze ngo Byari bibishye. Eh? Nimugoroba uragaruka. Ariko sha, ariko ase Nzovu, uno munsi ariko ndabona umeze Oya. ubanza Ni ukuri waguye agacuho abantu bitewe n'umunaniro abantu ugiye. murwanire abagabo banyu, mubashyigikire, babasebya mubahagararareho. Nzovu yaguye agacuho. Ngo oya, ndimo kumva ibyo yavuze. Nyine ngo buri wese ngo arwanire umugabo wiwe. N'umugore we, buri mugabo wese arwanire ishyaka ry'umugore we n'umugabo. Ngenda byanze. Ushingiye ku ki? Ntihazagire umugore undwanirira, sibyo? Ntabwo ndi hariya muri Mbese Bibiliya. uramufite? Muri Bibiliya uwarwaniye undi ninde? Uramufite, eh? Muri Bibiliya ninde warwaniriye undi? Umugore se? Umugore warwanira umugabo, umugore. Umugore Muri warwanira Bibiliya umugabo. ahantu biri. Umugore warwanira umugabo. Muri Goriyati, ni Goriyati nanjye. Goriyati se niwe gori? Ariko hari umuntu warwaniriye undi. Njye Nzovu ntazagire umugore undwanira kuri iyi si. Wese nta muntu warwanira. Yewe, n'ubundi abagore nibo basanzwe bankubita, nta mugabo ujya unkubita, nzirwana ku giti cyanjye. Abagore baragukubita? Mm. Ni uwuhe mugore wagukubise ukumva arakubabaje? Mama Queen. Makwini se yaragukubitaga cyane? Baramufunguye muri transit kwa Kabuga. Baramufunguye? Yankubise Baramufunguye. guhera saa 2 angeza saa 9 nkubita. Agukubita? Neze we yagukubita? Ariko akimara kunkubita, yankubise dessert iryoshye cyane. Oya se. Ariko Yaragukubise ahita agukubita n'akadessert. N'akadessert. Mwararwanye, murwanye, murarwana, nani yaragukubitaga, agukubita, agukubita aho Cyangwa ukubita. wowe- Ndayihabwa. Ariko wakubiswe neza none. Ahubwo wowe wakubiswe, ntabwo wakubiswe, ahubwo wari uri mu munyenga. Nibwo bwa mbere uheruka gukubitwa? Nibwo bwa nyuma uheruka gukubitwa, cyangwa hari undi Inkovu umuntu zarakize. uheruka Inkovu zarakize. uheruka kugukubita? Ndumva ihangane ko warakubiswe na mama Queen, ariko uzabona abaguhoza amarira kandi. Ariko n'umukobwa ushatse yanayaguhoza. Amarira. Ariko urabona atasa neza, atamurika mwana. Amurika se afite amatara? Reba, ako ntabwo wowe nta nubwo wowe ureba. Wamujyanye wa munyamakuru. Ako nzu. Ako nzu. Ko ndeba uno munsi warakaye, none nibwo bwa mbere mubonye wabaye umurakare kabisa. Umurakare buriya sha, byihorera. Byarakubabaje. Ibikize. Ibintu se kuvuze ngo sha byihorere ni Nta bintu byo ku isi byambabaza. Icya mbere, sinjya nicuza. Umuntu nanywa 511,000, umuntu yanyoheje avuye muri Amerika, ni Mama Queen, yanywa 400,000. Usigarana 110. Ibyo bintu babizi, twari tuvuye makwe, twari tuvuye aho yabyaye Ariko amwita za Rurindo. Za Rurindo. Ngo niwe uheruka kugukubita bwa nyuma? Sha, wabyihesha, narakubiswe guhera saa 3 kugeza saa 9. Mu gihugu- Ahita nkubita ariko akantu bita dessert. Kageze nka saa 12. Okay, kamaze amarira. Ubu uratuza. Nese yaguhoraga icyo ubundi, Nzovu? Sha, reka mbikubwire rero, icyo gihe yaramaze kuva n'ubundi muri transit kwa Kabuga, aje aho kugira ngo anyiture, naramusuraga nkagira gute, kuko hari telefoni, kuko Mama Queen ni umujura, yafatanyije n'abandi bagore biba umugabo telefone ayimanika muri plafond, ayimanitse muri plafond, umugore bari bafatanyije kuyiba araza aranshuka, araza asenya plafond hejuru, telefone ayivanamo bajya kuyigurisha, yaje anziza iyo telefone. Nzu kwihangana. Arangije aragukubita kugira ngo se ahita agukubita agashimwe, kandi yari amaze wamukoreye amakosa, amaze no kugukubita, ubwo byagenze Byagenze bite? Ubwo waba winjiye mu buzima bwacu. Ntaryo kukwinjirira. Ariko nyamara Okay. Abakunzi bacu ba Mudasobwa TV Show, nakagaruka. Ndabwira abakunzi ba Nzovu, ntabwo ni benshi, haba bari mu Rwanda, Hanze y'u Rwanda. Hanze y'u Rwanda, ndavuga muri East Africa, ndavuga i Rwotamasimbi, ndavuga Amerika, Australia, muri Hose. Canada, i Paris mu Bufaransa. Hose, hose. Mukore share na comment, ibiki. Na subscribe. Nge subscribe. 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 Okay, nibyo. Ngo iki wowe Kandi bivuze ngo iki, Nzovu? Yanzojya kutitse, mujye mutwandikira tubikosore. Nge ndi kumwe na Mobebe, ariko Ciao, ciao. ubutaha nzamuhindura. Ubutaha nimba mukeneye akamwana mumushaka, muzabyandike. Nimba mukeneye nyagahene, Mubyandike. Mubyandike. Byose, nimba biva muri comment. mukeneye kanyombya, mubyandike. Iyo nyiri.